Wagira ngo ni wari warongoye. Cyane rwose. Nuko. Rega, ni njyewe uzi uburyohe bwabyo, buri wese ko hari ubwo ataramenya ubwiza bwabyo. Ariko kuba waburanisha yo ku mugore n'umugabo wawe akwiye kuyigira, kuko hari ibintu abahungu baba batazi, baba batanitayeho kandi byagakwiye kuba byo. Niba nk'ubu cya gihe batangaga igiseke ngo he mama, nabonaga ahubwo wagira ngo ugiye kukigura, yagiye kukikugarurira. Nene ko numva wagira ngo si ubwa mbere urongowe. Ngo ntitubimenye. Oya, abakobwa tukunda gutaha amakwe. Twarabahuguye. Afite marene mwiza, afite marene mwiza, ibintu byose aba. Natwe dutaha amakwe cyane nk'iyo twakoze serivisi, nk'iyo turi kwakira abakwe tuba tubibona ibintu byose ukuntu biba bigenze. Ikigaragara cyo ubukwe bwacu bwagenze neza. Ubukwe butwara igihe kinini ubutegura, ariko bukaba amasaha make cyane ukabona ntabwo kigenda. Ntabwo umuntu abona igihe, uzi igihe twamaze tubyirukamo, ngaho kujya gushaka imyenda. Kandi igihe cyihuta ari uko itariki y'ubukwe igeze. Usiko nibwo amenya ko ibintu byinshi ntabyo ufite. Rero cya gihe kuwa gatanu nimugoroba nibutse ko nasize agatimba. Kandi nari nakubwiye ibintu byose. Harya kundi kuki wakambuye kare? Ntabyo uzi se? Ntubagomba kuba ukikambaye rwose. Njye muri agatimba nabonye kakubera, ahubwo ushatse wajya ukajyana no mu kazi no guhaha hose ukajya uhora ukambaye. Reka rero nkubwire, buriya iyo ubundi akenshi benshi bageze muri reception ntabwo baba bacyambaye ya makanzu n'ibiki, bafite iya party bambara. Nyine ubwo twari kubikora nyine twebwe bikaba umuhungu wanjye uramaze kumutwikurura, ntayo kuza kwambara agatimba kandi amaze kare ntabwo yamwigishije. Akomeje kunsabya, ariko nizere ko yenda ibindi byo ushobora kwihagararaho. Ahubwo muri avuze kugusebya nyuko kera gihe bababwiye ngo buriya nabareberaga mu idirishya bavuga ngo muhaguruke, uyu nguyu arasigara inyuma, pari bagira ngo niwe mukwe. Ariko se reka ngo ibintu byose bikurikirana ute kubwo iminsi mikuru aba ari uzi amatsiko uba ufite. Ntabwo twarungurukaga, ari kwitanga kandi twarungurukaga mu idirishya. Afite experience nka ubu bwa mbere ubundi urongoye cyangwa nari ndi kurebera mu idirishya. Ariko ntibinagutangaza. Nari kubona ubwa mbere akoze ubukwe. Ntibikabatangaze. Oya, ubukwe bwo ni ubwa mbere. Tuba twarabahanuye, twarabahaye impanuro na bridal shower n'ibiki. Ariko rero kuvuga no gutaruka ndabona aricyo gihe kugira ngo duhe umwanya abageni. Wi. Buriya nari narambuwe, niyo mpamvu yarabuze amagambo rwose. Oya, turuka ahubwo dutangira akandi kazi ahubwo. Amagambo gute kandi uri iwawe? Oya, ahubwo mugire mutahe. Umugeni wawe mareko niwe mugeni wawe ahise agira ubwoba. Waramuganirije cyane. Oya, nimugire mutahe. Rwose ntunsebye. Urabizi ko twabivuganye umukobwa mwiza. Ukuntu ikiganiro cyawe kiri. Oya, ntabyo ibiganiro. Ibiganiro bizaryoha undi munsi. Oya, nimutahe hashye. Wasanga imfizi yaciye ikiziriko ntawamenya. Cyane. Ntabwo turushya rwose. Ikiganiro cyawe kiryoshye none ngo muratashye. Oya, ahubwo batahe. Iki nicyo gihe. Umuhungu wanjye ashaka kujya mu nganzo. Kandi murakoze pe. Oya, ariko nawe tuza. Reka tubanze tumaremo n'ibyo kunywa. Oya, ibyo kunywa muzabe mu kindi gihe. Ega ntabwo tuba twakoze ubukwe ngo munywe. Tuba twakoze ubukwe ngo tugire icyo twikorera. Mutahe. Murabizi muri inshuti, muravandimwe, ndabakunda, ariko mutahe. Umuhungu wanjye. Oya. Ukomeza gushyuha gusa. Oya, ni mutahe. Urimo urabumba izo wenyine. Munsi. Mare. Oya na hejo. Ndabyumva rwose, ndabyumva. Sheri reka musezere. Kuruhuka ni ngombwa, sibyo? Ni ngombwa rwose, ugomba kuruhuka kandi witware neza mu kibuga. Ntunsebye. Oya, yaritwara neza. Karaza kuba ari gukina na kapitene se. Urangiye mu kibuga ndi kapitene da. Ariko umuhungu wanjye afite ibikabyo nk'iby'umutezo w'ibiti, ubu ngubu azakunda. Oya, njye oya, muze. Ubundi ntabwo tubaherekeza, turihuta, dufite ibyo twimukiyemo. Nimugende uwamereza neje muzadusa. Oya ntacyo. Ugomba kumva inkuru yose uko yagenze. Oya, mugende mwatwike. Nanjye gusengera ari umukobwa. Haguruka tujye gutwika, haguruka tujye kwatwika, tugende tujye dutwike. Oya. Va mu byo kunywa, uri kuntindira. Oya, fayo. Ese ibintu byose basekana Oya ngwino. Ni karibu iwawe. Maze sha tuhatwike ivumbi rigire So wafunze gahoro. Aya reka narwo ndarubeka sha utanciye kukiruka. Yeme. Urasa neza. Ni sawa welcome nyine tu hano ni iwawe. Nyine chéri mbanje kugusaba imbabazi ibintu navugaga muri salo nyine ntabwo nari mbikomeje kwa kugira isoni ko abagereye ariko nanjye numvaga bagenda bakaza tugatwika. Chéri nyine nanjye nyine umbabarire biriya bintu nari ndi kuvuga muri salo nyine ngo nibagende nanjye ntabwo nari nkomeje ahubwo njye numvaga bahaguma bakirarira tukarara tuganira. Ariko nyine welcome ahangaha ni iwawe rwose ngewe mba mfite n'ibiryo ubu kuva nakuzana uzajya urya rwose nta kibazo. Kugira ibikabya nk'ibya mbere kweli. Oya ujya urya nta kibazo rwose n'amata muri firigo byose mba nayashyizemo. Ariko nyine mbere na mbere tugomba kugira ikintu twumvikanaho amategeko agenga urugo kugira ngo imibanire yacu itazapfa. None se ko ugiye aho ngaho? Chéri si ibisanzwe nyine umugabo ntarara imbere umugore akarara inyuma. Oya njye ntabwo nabyemera ibyo ngibyo nibyo bya mbere tugomba kumvikanaho. Yewe mu mategeko tuzashyiraho urugo rwacu wowe umugeni umugore uzajya uryama hano imbere njyewe umugabo ndare ku nzu. Kubera iki se chéri kandi abandi bose ariko babigenza? Oya ibyo abandi byo ni iby'abandi abandi ni abandi bara bafite impamvu zabo nanjye mfite impamvu zanjye zifatika zituma njye nzajya ndara ku nzu akaba ari wowe urara aha ngaho. Izo mpamvu ufite zituma umuntu w'umugabo atari imbere ni izihe koko? Oya none se nyine ngiye nyine urumva ngiye burangiye nkunda chat cyane yewe kandi urumva ari ku nzu no hari prise ngomba kujya ndara kuri ahantu hari prise nyine nkazajya ndara nyine ncaginga kugira ngo ntaza kubura ukuntu mva kuri chat. Akira raronje akira. Akira nyine. Iyi ngufu ntabwo yahagera. Do n'umugozi ni muremure ukuntu ureshya. Nyine nge ngira nyine n'ikindi kibazo. Indi mpamvu ya kabiri nyine ngiye mfite ifatika ituma ngewe nzajya ndara ku nzu ndi umuntu w'umugabo burangiye yongera ubwoba cyane. No. Ngewe abajura ntabwo bagiye kuzaza kwiba akaba ari nge baheraho bakamfata. Ugira ubwoba? Nkaba nakuzaniye iki? Umva nkubwire niba uri umugore ugira ubwoba ntabwo urumva ntabwo byashoboka ntabwo wawe umugore ugira ubwoba nanjye umugabo ngira ubwoba ngo dukore urugo rukunde. Ubwo tujye kwaka gatanya dutandukane ntabwo twembi twabana tugira ubwoba. Iki ngo divorce? Nta n'umunsi turamarana. Ahubwo chéri kugira ngo dupfe ubusa ntacyo nzajya ndara imbere sibyo? Ya nibyo. Twishimira urukundo rwacu sibyo? Twishimira urukundo rwacu. None se tugize se? None se ko mbona Oya none se kuri kwiyambura? None se oya reba reka tuzimye amatara mfite isoni. Ufite isoni kandi ari njye nawe gusa. Oya ngira ubukire gitwa. Oya uzi chéri ubundi waretse kwiyambura tukabyihorera nyine tukarara twambaye imyenda. Jumva ibyo bintu bishoboka koko? Nse twagira ikintu dukora twambaye? Chéri none se ubundi no kubikora waretse tukabyihorera ahubwo tukaboneza urubyaro. Kumana nose turaboneza urubyaro tudafite. Turaboneza urubyaro tudafite. Oya ngwino chéri wishaka ukuntu nyine oya ngamva ikibazo mfite. Umva nyine oya ndego. Niko nyire gita. Nyine umva ngura mu kibazo nyine kiri. Nyine ngwizo kuri nyine ntako. Kagiye. Ngagize. Nyine ntako. No mugabo none wa. Urumva nyine nta utari tayari. Nyine akanyabugabo nyine ntako. Ariko ndibutse banambwiye ngo umuntu ngo yakoze amasiporo ngo kagera. Ngire ka mbanze nkora amasiporo. Oya bushyuha gato naje. Ngiye mbanze nkora siporo urumva chéri. Ngiye akanyabugabo kagaruka ubundi duhite tugira ibyo ba. Ngaho gira vuze. Oya ndaje. Nase kwifunze. Kahise kagira. Nawe urahatanye. Cyane. So wakoze siporo wambaye Chéri, karagiye. Gasubiyeyo. Nkuko nyine gahise kagenda. Siko wagira ngo naguze inshingano zatumye duhura. Ngaho ngo mama yirwe yanyuma ngende njye kurya urusenda. Urumva? Ngewe kandi urusenda rwo ni umuti. Nge bambwiye ko umuntu ngaya urusenda agahita akaza rwose. Ngewe ngo mama yirwe yanyuma njye kurya urusenda ndahitamo. Ngagenda ugire vuba kandi bipfe nk'ibya mbere. Ugire vuba. Oya ndaje. Ndaruzanye. Urumva piripiri iyi ni original. Karahita kagira. Noneho akira urye nyinshi kaze gafite imbaraga. No. Gucikagurika nk'akambere. Karaje. Gira vuba karaje. Aha si. Twiyambure. Chéri, buretse. Katwumve. Yo karagiye kwa rusenda rucizemo. Ubuse dukora iki? Ngewe rwose imiti yose narinzi ngewe ndayikoresheje iranze. Ubwo nyine kwaheri kibiranze kabisa ukuri kandi nge nta kintu nakoze kereka niba ari undi mutozi. Ariko boss nabundi ibiryo byakunaniye kandi ngewe ubyirira n'uwo mugore niba yakunaniye wamunyihereye.